Ikaze kuri Ndabaga TV, urubuga rw'ibitekerezo, haba ibitekerezo byanjye cyangwa iby'abandi bantu. Njye muri kumva ni Constance Mutimukeye, ndabasuhuza aho muri hose. Mbere yo gutangira reka mbisabire. Ushobora gukanda kuri subscribe, ugakanda ku nzogera, kuri like, share kandi ugatanga n'igitekerezo cyanyu. Kandi mbibutsa ko mushobora no kunyandikira kuri adresse email byagezekwandabaga@gmail.com. Uyu ni umunsi w'amakuru, twaba turi burebe ingingo eshatu. Iya mbere ni umukuru w'ingabo z'Ubufaransa General François Lecointre yamaganye ibirego abakorera leta y'i Kigali bakomeje kurega ingabo z'Ubufaransa. Emmanuel Macron yakiriye Louise Mushikiwabo, Honorable Vodavoda noneho yibasiye abagore mu mvugo. Ntimujye kure. Mu gutangira amakuru yacu, ejo ku cyumweru, umuyobozi mukuru w'ingabo z'Ubufaransa General François Lecointre yavuze ko ibirego bivuga ko ingabo z'Ubufaransa zagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi ari ugutuka ingabo z'Ubufaransa. Mu magambo ye yagize ati: "Soma ibirego mbona atari ibyo kwihanganira kandi bikaba byuzuye ubusazi." Reka tubibutse ko General François Lecointre yari kapitene mu gihe cya Operation Turquoise, bivuze ko yari ari mu Rwanda. Kuri ayo magambo yongeyeho ko bisa nk'ubusazi gutekereza ko abasirikare bishoraga muri Turquoise bagiye bafite ikindi kibajyanye uretse guhagarika ubwicanyi Abahutu bakoreraga Abatutsi. Yavuze kandi ko ni ukudatekereza ingaruka bishobora kugira no kudashyira mu gaciro kuba umuntu yatekereza ikindi kintu kitari icyo. Yarangije agira ati: "Ni ugutuka abasirikare bacu." Kandi yanongeyeho ko nta nzitizi afite kuba ububiko les archives bw'icyo gihe bwashyirwa ku mugaragaro. Ibi bivuze nyuma y'aho muri iyi minsi mu Bufaransa hakwirakwizwa amakuru avuga ko habonetse telegram ya diplomasi yemeza ko Ubufaransa bwafashe icyemezo muri Nyakanga mwaka wa 1994 cyo kudahagarika abayobozi bari bagize uruhare muri jenoside. Havuga ko iyo telegram ya diplomasi kandi y'ibanga yasabaga uwari uhagarariye ububanyi n'amahanga, icyo mu Bufaransa bita Quai d'Orsay, muri Operation Turquoise kugeza ku bafite uruhare mu itsembabwoko hakoreshejwe imiyoboro itaziguye ukwifuza ko bava mu karere ka zone Turquoise. Icyo gihe ako karere kari kayobowe n'abasirikare b'Abafaransa. Mbere yo gusesengura iyi nkuru, reka tubanze turebe uko Emmanuel Macron yakiriye Louise Mushikiwabo. Nk'uko twabibonye ku mbuga za Twitter, haba ya Emmanuel Macron n'ikigo cya Francophonie, ku wa gatandatu Emmanuel Macron yakiriye Louise Mushikiwabo. Abo bombi basinye amasezerano avuga ko ingoro cyangwa le Château de Villers-Cotterêts igiye guhinduka umudugudu mpuzamahanga w'ururimi rw'Igifaransa, kandi ko icyo gikorwa ari icy'ingenzi. Ku giti cyanjye ndibaza akamaro k'uwo mudugudu uzagirira Ubufaransa, nkaba nagiye kureba commentaire y'ibitekerezo Abafaransa batangaga babiha Emmanuel Macron. Nabahitiyemo imwe yansekeje cyane igira iti: "Urakoze cyane kuri icyo gikorwa cyiza, reka nanjye mwifurize kugira Noheli nziza bwana Perezida." Ikindi gitangaje ni uko iyo nkuru itavuzweho cyane mu itangazamakuru ryo mu Bufaransa. Nagiye kureba kuko bwari ubwa mbere numva iyo chateau aho iherereye mu Bufaransa, nsanga ni mu karere kitwa Aisne, ari ukuvuga mu majyaruguru y'Ubufaransa. Mu mijyi nabonye ihari izwi cyane ni umujyi witwa Soissons. Tugarutse ku isesengura, ntawabura guhuza urugendo Mushikiwabo aherutse gukorera mu Rwanda nk'uko kwakirwa na Emmanuel Macron, nawe watangaje ko ashobora kujya ejo bundi mu Rwanda. Ikindi, kubona umukuru w'ingabo z'Ubufaransa asohoka mu cyo nakwita reserve yagombye kugira, akavuga ariya magambo twabonye akomeye, nabyo umuntu yabyibazaho. Kuki ibyo byose bibereye igihe kimwe? Iri ni isesengura ryanjye. Ngarutse ku magambo umukuru w'ingabo w'Ubufaransa yavuze, kimwe mu byo yavuze ni uko uwavuga ibinyuranye n'uko ingabo z'Ubufaransa zagiye mu Rwanda guhagarika jenoside yaba atatekereje ku ingaruka. Iri jambo turitinzeho twatekereza ko kuri uyu munsi Emmanuel Macron yohereje abana b'Ubufaransa mu karere ka Sahel hafi yo muri Mali muri Afurika kubungabunga umutekano w'ako karere. Ese ubu mu myaka 27 hari uwazamurega ikindi kitari cyo avuga ku mugaragaro? Reka dutegereze ibyo raporo izavuga ku ruhare rw'ingabo z'Ubufaransa muri jenoside izavuga. Njyewe ku giti cyanjye ndibaza niba Emmanuel Macron azahitamo Kagame na Mushikiwabo cyangwa umukuru w'ingabo ze ari we le General François Lecointre. Mu gusoza aya makuru, Ejo bundi rya rushanwa ryataye agaciro nyuma y'uko Josiane Mwiseneza bamwibye ikamba rya Miss Rwanda. Irushanwa rifite akamaro ko kurangaza abaturage ngo bibagirwe uko FPR ibanyora umunsi ku munsi. Iryo rushanwa ryongeye kuba. Icyariranze ni amagambo yavuzwe ku myenda abari muri iryo rushanwa bari bambaye. Ibyo simbitinda kuko nta kamaro bifitiye Abanyarwanda. Reka turebe uko Honorable Vudavuda yatanze umusanzu we, aho yagize ati: "Izo ngutiya abafite za cellulite bahisha bajye bazambara, ariko higira ushaka kwigira umupolisi wa generasiyo zose ku myambarire. Niba umwana afite amaguru meza kandi ariyo point fort z'uburanga bwe, baramutegeka kuyahisha kubera iki?" Ngurwo u Rwanda, aho umusenateri atanga ibitekerezo ku myambarire y'abana ashobora kuba abyaye, kandi akanibasira abagore avuga ngo bafite cellulite zo guhisha. Iyo u Rwanda ruba ari igikoko cyateje imbere abagore, ubu abarimo arasaba imbabazi. Turi ku musozo w'amakuru y'uyu munsi. Ndongera kubasaba ku batarabikora gukora subscribe, gukora like no gusangiza abandi iki kiganiro niba mwagikunze. Ndabifuriza kugira icyumweru cyiza gitangiye. Imana y'u Rwanda ibane namwe.